munsi wa nyuma nzaba nyihari nyitwa wawe. No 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 no. Bakristo. Bakristo bene data, ubu ngubu tugiye gutangira iteraniro ryacu turitangiza indirimbo ivuga ko ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza. Aba Yesu bishimira. Ye baba, izina rye ryiza riba mara, riba marimira baru rikabatinyura. Murakoze bakristo bene data, tumaze kuririmba indirimbo nziza ishimisha Imana. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko mu rwandiko rwiza rwanditswe n'umukozi w'Imana Yobu, ibice ni 28 umurongo n'uwa 28. Haravuga ngo reka turebe ukuntu havuga. Rwandiko Yobu yandikiye, Yobu yanditse ruravuga ngo maze ibwira umuntu iti dore ko waho Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Dore kuba Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kugira ute kujijuka. Kujijuka. Bakristo bene data, tumaze kumva ijambo ry'Imana. Tumaze kumva ko tugomba kuva mu byaha kandi kuko kuva mu byaha ariko kujijuka. Tugeze mu kanya ko gutanga icya cumi n'amaturo. Dore aka kanya reka dutere agakorasi kugira ngo dutange icya cumi n'amaturo. Shimwe n'icyubahiro n'ibyicaye kuri ya ntebe. Amashimwe n'icyubahiro n'ibyicaye kuri ya ntebe. Amashimwe n'icyubahiro n'ibyicaye kuri ya ntebe. Matura ariko jyamo da, Imana ishimwe we. Icyubahiro ibyicaye kuri ya ntebe. Amashimwe. Ariko mu materaniro yanjye hazamo icyana cyiza we, reba ziriya ntege yase we nka pasiteri koko. Amashimwe n'icyubahiro n'ibyicaye kuri ya ntebe. Kristo bene data, ndimo ndabona ibintu bimeze neza, mwatuye neza kandi nanone bimeze neza kabisa. Uyu munsi ndi kubona imigisha Imana yayimanuye. Ijambo twigishije twumvise yuko mwarikurikije kandi ryahinduye. Ngo ngiye kukwereka kandi hano tugiye gukora amafaranga. Urabizi cya mbere amateraniro bayaciye mu ngo, urukumva. Icya kabiri hari ahantu mu butayuzi bajya gusengera kandi urabizi turakurayo amafaranga atari munsi y'100,000, urukumva. Ako kantu seko njye nakubwiye ngo turi gukora birimo ikofi mani, ntago ari ibintu bitarimo ikofi. Ako ma, iyo ubona icyanwa nakiraritse uba wumva ntarimo neza. Ayo mafaranga turakeneye, nashyizemo agakote barambona ibintu by'ibitabo. Man, ni neza icyo nzi ni kimwe, ayo mafaranga ndayashaka ariko nizere ko tutazafatwa. Nicyo kintera ubwoba cyonyo. Ukagira ubwoba man, si byo? Ntukagira ubwoba rwose, ngo ni ukuvuga ngo tugende kandi abizi neza ubu bariyo. Wumvishe neza amajwi, ushobora no kumva bari kuririmba. Ahubwo mbara agapfukamunwa neza, noneho tugende twafunze waronowe byahatari. Arabariwa neza.
tugomba kubumvisha mana tugomba kubumvisha tubumvisha ubujyo ki leta ishishikariza abantu kugira ute kwambara ubupfukamunwa bakanagira ba ntibasenge ahubwo bakaba bari he guma mu rugo ubudayo masengesho ntagari ngo ntago yemewe ahubwo tujye kuhakora mikrofoni warono gera vuba tugende mana twagiye fata pisa ariko kujya ngo mana udufashe kubyo tugiye amina mana amina kabisa bayagutuye ariko turayajyanye amina wa mana we mana ariko abanyarwanda mwabaye muto reba igihe bababurije gusenga bakababuza kuva mu rugo ubu muri hano muhamara iki ndababaza Rwanda boy egera kare agaseke ndimo ndarora hariya kegere kegere rwose Pasteur karama kubera iki kubizi ko amateranira atemewe kandi n'ikindi mwigomwe muza guteranira hano mu gihuru mu mashyamba kubera iki mwarenze ku mabwiriza yande ya leta tubwira ko nihagira icyorezo gitera igihugu cyangwa se kigatera umudugudu tuzava muri uwo tutazajya muri mu wundi mudugudu ahubwo tuzajya kwihererana nayo ahubwo tugashaka igisubizo natwe kugira ngo uwo icyorezo kigende natwe twaje gushaka igisubizo ahangaha twaje kwirukana icyorezo ngo no kuvuga ngo ni Imana yakohereje hano kuza kuvuga ngo ijambo ry'Imana muje mu gihuru ko ni kumwuka bategeka ako kombona mukira abana mwaje gusenga mukira abana z'amasengesho twasenze kera twebwe tunyura mu masengesho yakagumuriro nkamwege muraza hano izuba riri kuba bica inzara yabica ndikona muri kureba nk'inyundo zabuze imisuma nk'inyundo zabuze imisumari zikubita ha nkamwege muri kuza kwigisha mwebwe n'ukubesha kama ni kibebe kiza kibebe ngiye ngomba kugitwara kabisa nta kibazo ha kibebe kabisa kiri kunyura Jambo ry'Imana ritubwira yuko kwiriza ubusa no gusenga ari byo byirukana abadayimoni natwe twaje hano kwihererana n'Imana kugira ngo tubashe kwirukana icyorezo kandi tubashe natwe kwirwanaho mwese amagambo murimo muyareke icyo nshaka ubu ngubu Rwanda boy terurunzanire hano igeza hino Yes, I know, Cubs. Akabantu babaza ubwenge we bateranyije abantu imbaga y'abantu bangahe bari hano batuye amafaranga aya ko dore amafaranga dore amafaranga awe akaba fande barya neza ndebera amafaranga yose wallahi umfasha ndaburaho n'ijana cyo gitwa ndibuze kukibaza neza nk'abasore tangiye kunyegarama tangiye kunyegarama tugeza aya twagiye narize
Amari na yumba nganya natuye ni yambabaje pe ayowe kucyutumba sinahi semu mugayo ngamuse mamwaje gusenga mukurikiye atagakobwa karimo hano ha tare natuna dusore stare twose twaje hano twakurikiye kano gakobwa uretse birenze ibyo ngo ijana pasteur nibyo yajemo se yaje kubigisha ijambo ry'Imana cyangwa yaje kubigisha uburayi Yesu Mwuka w'Imana yanegetse ngo nzende bagakobwa kari hano niko keza karimo ndakajyana n'umwese mbaka atagirwa nongera kubona hano afandura nyukana kandi naje kunyinyira dore n'ubukora cyitwe twakwitwaye zana n'ubwo bukore tashaba gufata resho tureye kari original ko zana na ngo buramucikiraho mwakoze kubuzana Mana irabaho umugisha Yesu Nenzi ukara abakristo nawo nabasambanye mfite. Bye bye ndigende. Yesu. Tofti. Nyumba bure nuko pastor wanyu mbabu mubuze. Mbabure namwe mugenda. Afandu za puru umugome. Nyine natanyinyiro. Afandu rinda yagutse ngende. Yesu. Mugende mukaka. Kandi manukire nu. Ntabwo we n'iki kondazana atari umukobwa nje kureba. Nje kureba gusa. Mukobwa. Fambese. Kuzinyigira. Mwafana. Wande mito. Kimwe bwa byiza nk'ibi pe. Kubona najya bidetse kubona hitutse tebe asubutukane mwebwe usoze baba